Abarimu babiri bo mu ishuri ryisumbuye rya Nyakabanda riherereye mu karere ka Muhanga bakurikiranweho icyaha cyo gusambanya umwe mu banyeshuri bigisha. Maze ndore. Umuseke wamenye ko umwe muri abo barezi bigisha muri ES Nyakabanda mu murenge wa Kibangu yasabye mugenzi we kumutiza icyumba cy'inzu ye kugira ngo ahasambanyirize uwo munyeshuri w'umukobwa wiga mu cyiciro rusange. Amakuru avuga ko uyu ukekwaho gusambanya uwo munyeshuri abana n'abandi barezi mu nzu imwe yabonye ko nta hantu yamusambanyiriza, yasabye uwo ubana n'umugore kumutiza icyumba kimwe. Yaje kwinjiza muri icyo cyumba uwo munyeshuri imyaka 16 y'amavuko, amaze kumukorera ibyamfura mbi, nibwo ngo uwo mwana yasohotse marira kubera ko atarazi ko ari cyo amuhamagariye, abibwira ababyeyi n'inshuti ze. Hari uwagize ati, uyu mukobwa yatubwiye ko bakimara kugera mu cyumba mwarimu yahise atangira kumusambanya ahita abwira abandi uko byagenze. Uyu muturage yabwiye Umuseke ko byabababaje ababyumvise bose, bakavuga ko inzego z'ubugenzacyaha zagombye guhana zihanukiriye abo barezi bombi icyaha kiramutse kibahamye. Umuyobozi w'ishuri ryisumbuye rya Nyakabanda Mwundisano Jean Pierre yemera ko ayo makuru y'abakekwaho gusambanya umwana n'ubufatanyacyaha yayamenye. Mwundisano avuga ko yamenye aya makuru yabwiwe n'ushinzwe uburezi ku murenge, atumije abo barezi bombi bahageze kuri ribu yahise ibata muri yombi ibafata ibakekaho iki cyaha. Ati byabaye ngombwa ko abo bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha babafata kugira ngo babakoreho iperereza andi makuru arenzeho nibo bayatanga. Abakekwaho iki cyaha ni Ishimwe Olivier, uyu akaba ari ingaragu na mugenzi we wubatse ushinjwa kumutiza icyumba, bose bafungiye kuri sitasiyo. Ariko nge ndibaza uyu mwana w'imyaka 16 baramuhamagaye bamujyana mu cyumba arenga geti, arenga saro, arakomeza mu cyumba yumva ko mu cyumba giye kwakorera. Yes, nanone abarinzi b'ikigo bashinzwe iki? Ariko se mwarimu yaba yategetse, hari igihe umwana saburushya akabeshya kananarwa yagiye kwa kuri dispensaire. Uyu mwana yavuye mu ishuri cyangwa mu kigo, ava mu kigo ahubwo si uyu nguyu ukavuga ko yatiye umugabo ngo ufite umugore inzu uyu mugore we yarari nawe aruharuka rero mureke mbabwire uburyo se yamutiyinze amubwira ngo ntize inzu yisambanyirize umwana. Ako mureke mbabwire ibi bintu tuba turi kuvuga mwa bantu umwe, agahinda kaba gafite ababyeyi. Nawe nimba bitarakubaho ejo n'ejo bundi byakubaho, kuko ababyeyi bafite impungenge zo kohereza abana babo ku mashuri. Hatari cyane kuko nibo ntabwo tubi mu minsi ishize hari abayobozi b'ikigo batangaga pase ngira ngo iyo nkuru mwarayo ubundi se si muri Muhanga. Ni muri Muhanga ariko Muhanga we, ariko buri gace muri kino gihugu kagira umwihariko wako. Muhanga niho dufite abarimu basambanya abanyeshuri cyane kurusha abandi. Muri Muhanga Patrice avuga ati direct ngutemo baba we, none ni mundebere umubyeyi aba yagiye guhiga n'aho hari wa wundi wundi wasambanyije abana maze kubarira ibiraha. arabarongora mukuri kw'Imana. Ubu rero nimudahaguruka ngo ibi bintu tubirwanye, kandi inama n'impanuro zitangwa iyo twabishyikiwe si rimwe si kabiri. Ariko ubundi aba barimu iyo bari mu manza baba bumva iyo batekereje barababara simbizi. Ariko reba gufata umwana w'imyaka 16 ukajya kumusambanya ari wowe wakamuhaye uburere n'uburezi. Umubyeyi agiye gushaka amafaranga yo kwishyura ishuri, ari kurwana no kugira ngo umwana azave ku ishuri abone ibimutunga, yumva inkuru ngo umwana we wowe yamwoherereje ngo umuhe uburere n'ubumenyi ni wowe uri kumusambanya. Ntabwo byoroshye. Ubu mu rukikaza bari kuvuga ko arengana. Rubavu umupolisi yarashe sedo w'akagari ka Murambi mu murenge wa Rubavu amukomeretsa akaguru hari hashize umwanya abarwana n'abajura. Ni ya nkuru numvise
mu rukerera ibi bintu by'abapolisi kurasa abantu baretuze kandi guretse gatoya nitegeko ryavuyeho ryo kwica umuntu wishundi turumvikana igihe se ari kurwanya inzego none se uyu muyobozi w'akagari yari ari kurwanya uruherwe nyine we bamwitiranyije n'umujura ariko abantu bagomba kubikura kubera yuko bitiranye wanyicira umuntu ukaza nsoba ngo witeranyije ntago bamwishe bamurasha akaguru iyo niye wamuhusha mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri mu murenge wa Nyamyumba akagari ka Rubona umudugudu wa Gitsimbi niho biriya byabereye ubwo umupolisi yarasaga akaguru Sedo w'akagari witwa Bibutsuhoze Pio amakuru aturuka mu baturage ahamya ko Bibutsu Hoze Pio yahagurutse mu murenge wa Rubavu aho akorera mu masaha ya saa 10 za mu gitondo agana mu murenge wa Nyamyumba aho yaratabaye inshuti ye yagize ibyago ageze aho bita iburuseri we n'umumotari wari umutwaye babwiwe ko badashobora gutambuka imbere kubera amabandi yafunze umuhanda nuko bigira inama yo gusubira inyuma bagitabaza polisi bari baciyeho bari mu kazi bazanye n'abapolisi bahageze bacakirana n'amabandi yafunze umuhanda umupolisi wari utabaye ashatse kurasa ibandi iryarwanyaga na Daso bitsuyuhoze Pio babariwe barasa akaguru umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Rutikanga Boniface yemeje ko aya makuru avuga ko bitsuyuhoze Pio yakomerekejwe na polisi ubwo yari tabaye avuga ko iperereza rigikomeje ntago bamurashe babigambiriye muretse gato no kuvuga ngo ikingenzi nuko amakuru bemera yuko uyu muyobozi w'akagari ngo ni Sedo yarashwe muri make uyu muntu yarashwe abo bari baje gutabara abo bari baza abo bari kuza kureba baribaga bari kurwana na Daso kurwana n'uguhita wohereza igisasu se ese je ha nehe wowe baramutse wenda baguteye cyangwa utezwe nayo mabandi ntago tuzi icyo yari ari gukora nimba ari kurwanya cyangwa se yari afite nabo intwaro wenda gakondo runaka sibyo nemera yuko umuntu ashobora kuraswa na polisi iyo yarwanyije polisi yarwanyije inzego kandi yari ari kurwanya Daso kandi Daso hanyuma uwo muyobozi w'akagari rero yari ari kurwana na polisi nyine byabaye uri kubyumva yamurashe kandi yamurashe atabishaka iyapfa yamurashe akaguru nawe iyapfa nyine nyine yari kuba akomerekeye nta n'ukuntu njye wanyumvisha ngo umuntu yarashwe akaguru atari ari muri abo bantu bateze bagombaga kwegera bakareba yego ye ikindi ngo bagombaga gukora iki itegeko bagakwiriye uzi ukuntu ibintu bimeze bindeba gutyo nimba uyu muyobozi w'akagari yarashwe yari ari mu bantu batabaye bakanatabaza polisi polisi kazi taranamenye ibyabereye aho hantu igahitirasa bivu inkuru ivuga ko sinzi nimba wabyumvise polisi yarashe uwari uri kurwanya Daso kuko Daso yari iri kurwana nabo nayo mabandi uri kubyumva ubwo rero nimba uwo muyobozi yagiyemo cyangwa se isasu rikayoba rikamurasa ukuguru icyo cyo ntago nyihagaze none si y'abantu bari mu ruhame bemerewe kurasa uruhame rw'abantu ubundi uruhame n'abantu bangahe barenze umwe bakaba babiri cyangwa batatu bemerewe kurasa nimba rero ayo mabandi se byagaragaraga ko ari amabandi bibaho ni ibintu biba mu kazi ni nk'uko ubu ngubu dushobora kuba turi kuganira ukumva wenda uvuze nk'ikintu wowe n'iki kubabaje n'ikibabaje Brian hakagira uwo kibabaza kikomeretse kandi utari ugambiriye kubikora ibi bintu rero bakabihaye umurongo kitifuni yihangana none se ngirene kitifuni yihangana
kuko nimba abantu baba bari kurwanya inzego n'urugero bikagaragara bikaba ngombwa yuko ari ngombwa yuko araswa hakaba hatarashwe nyine uri kurwanya inzego kushobora no kurasa muri rusange ugasanga rikubisa umuntu utari uri no muri izo gahunda bakavuze bati ni ryari umuntu ari kurwanya inzego ni hehe agomba kuraswa ni ryari agomba kuraswa yego ni ryari yego iyo ryari rereza uwakomeretse yakomeretse cyangwa se uwo bica bamwishe nyine nicyo ndi kuvuga ushobora kurasa jihadi ari kurwanya inzego mu ruhame kubera ari umujura noneho twaba turi mu ruhame rw'abantu benshi rigafata emi wari uri kwitambukira cyangwa waruhuruye aha rero bakabihaye umurongo ni ryari umuntu uri kurwanya inzego agomba kuraswa urugero nibiye Nyabugogo ukaza kundasira Nyabugogo nshobora kuba nzi gukwepa urwo rusasu abari inyuma yanjye batazi ibyabaye kuko gitifu yabigendeyemo nshobora no gusanga ubarashe atarazi abagiye kurasa niyo mpamvu rwafashe gitifu ubu iyo abari gupfata uba turi kuvuga andi magambo impanuka mu kazi mu okay buriya wowe ntabwo ubyemera ko impanuka mu kazi zibaho Imyabavuze nyine urumva na ariko kwibeshya impanuka mu kazi ziba ariko buriya kwibeshya ku regashaho ubuzima ni ikindi kintu nyine wakibeshya mu bindi impanuka yaba mu bindi ariko ku muntu ku buzima bw'umuntu bro urashaka kumera nka wa wundi babwiye ngo se byagenze gute ngo ni impanuka mana yorohereza gitifu ariko bari kumwitaho inzego zibishinzwe ziri kumwitaho cyane sero dafata gitifu bari mu masaha bashyizeho isaha ibyo bintu saa kumi z'igitondo mu rukerera mu giturutu ntabwo gitifu yarangiye gitifu yaravuye rero abajura bareze banyarwanda dufite igihugu cyiza dufite n'umutekano ariko umutekano wa mbere ugomba kuwicungira yego tugira uruhare mu kwicungira umutekano ntabwo bivuze ngo nimba hari umutekano mu gihugu dufite abana wo ducungira bataryama ijoro n'amanywa n'urugero ugomba kumenya ko ako gace biba amatelefoni ngo ugende uyiraritse mu ntoki ariko Rubavu muri biriya bice bya Rubavu uretse na Rubavu ari na Kigali irimo abajura ukuri kw'Imana gusa nubona umujura cyangwa ukamufata ntuzamuhishire uzamu reportinge cyangwa ubwire inzego zibishinzwe cyasigaye hariho nyine aba bajura muri Rubavu mu bice bya Rubavu iyo Rubavu ubwo na burundi rwego abajura bahari bingana n'amakoro ari mu mihanda yaho ngo niho hantu haba amabandi cyane pe kandi arahari aruzuye abatangira abaturage ariko yakaritse yitwa dobandira cyabaho yahahigiye la fresheri ya hano rafresheri hamwe biba bakoresheje twa tubistri tumwe tuca inzara hari umuhungu nigeze kubona bamurumye urutoki neza n'igufa riragaragara ariko ngo yatinye kujya kwa muganga kubera ko ngo ni igisambo ruharwa aramutse agiye kwa muganga ngo bamufata ariko ukuntu ameze yatinye kujya kwa muganga buriya rero reka mbabwire ikintu nkundira leta yacu ni imfura yewe yamuvura ikazakurikirana ibyo nyuma ntugire ngo bahita bamufata direct nawe ntago bashaka ko bamufunga hari igihe wanga kujya kwivuza ngo batagufunga ukazacika noneho ukuguru
ariko giye ngo ngo ntago namuririra bamurumye urutoki bamurumye urutoki barahwanya uwo mujura nubundi uwo mujura nubundi oya nibyo mutego mutindushe ubukana nyirawo ubutaha bazamucukuguru kandi azagacibwa n'abagenzi be abajura bagenzi be ngira ngo n'umuturage usanzwe gusaka abajura mwakuye amaboko mugakora mwagegera bwa kusekaze mwakoze murabiki nabonye ngo hari umuntu ngo bacungana na gatelefone ka Brian yiki amwe y'ubururu cyo koza mana ari abantu n'ukuri gari ariko ura nubujije uriya muntu ninjije oya so njije mbi cyane ahubwo n'ubuzonga ariko sha ngo nimba umubwire nimba koko ayo magi asa asa n'ubururu urareba nka iyi telefone ra bakaba ba uwo muntu akaba yarize ubwenge bwo kuyasiga irange bakamurya ayo mafaranga ntago navuga ntago navuga ngo nubujije oya buretse egura koka urareba ko kantu kariho suri oya oya urareba aka kantu karimo ka telefone Brian uri kureba mu hano cyangwa urareba hariya mwita ndahabona hose kwa majyasa ayo majyise nayiki nimba ngarayo inkura ni abangana nariya y'inkoko se byibuza ni manini sinzi mutavamo ariko ngo umuntu baramutuburiye miliyoni 10 na zingahe zose ziragenda oya nanjye ariko ngiye namutuburira pe umuntu ariko umuntu ufata ubwenge bwo gusiga irangi bro uzi uwo mwanya wo kubitekereza hanyu n'ubwabyo ese ugira ngo ni ibintu byoroshye ahubwo abikoze kangahe nka wa mugore n'umugabo bafashe bari gusambana baramubwira bati ko waciye inyuma uwo mwashakanye atereka ati ibi ni ibisanzwe tubikoze inshuro nyinshi bamwe bahereye saa sitatu bakagera saa sita mbere sabura nakubeshye untera ubwibone sabura ninde sabura ariko se ko nsigaye mbona ubyina n'amapiano n'ibindi uzabiza warambonye narakubonye amaboko yashyize ibicu ndavuga nti nga tugeze ku isaha y'isaa tatu rero muri studio zacu ni minota 15 studio zanyu se nizi 98 ibice zacu nyine ya minota rero yayindi sasa hari ikibazo cy'abarimu basambanya abana b'abakobwa ababyeyi barabohereje ku bigo by'amashuri ababyeyi barabohereje ku mashuri ariko by'umwihariko ugasanga umwarimu yibetanye umwana aramusambanyije umwana asubiye ku ishuri bikaba na ngombwa umubyeyi arimo arihiringa arimo arashaka amafaranga y'ishuri arimo arashaka minerivare rimwe na rimwe buriya ababyeyi benshi abana benshi bava nko mu byaro ababyeyi busanga yaragujije amafaranga yaragujije kugira ngo umwana ajye ku ishuri yagera ku ishuri umurezi ariko mukura hehe imbaraga zo gusambanya abo muhanga none buri karere kagira utwayo muhanga niho hari abarimu umva basambanya abanyeshuri muba mushaka gukora imibonano mpuzabitsina ku kigero kingana gute noneho uwo mwarimu yitwa ngo Olivier ngo yatiye inzu mugenzi we ufite umugore ndibaza uwo mugore yarari ngo agire icyo nikora yari yagiye kujaja ariko rero Jihad baca umugani ngo tujye dukoma urusyo dukome ningasire umwana w'umunyeshuri ava mu kigo akarenga geti y'ikigo akaza kuri geti y'urugo rw'umuntu atazi akinjira muri saro bikarenga akajya mu cyumba uri kumva uwo mwana ntago azi kuvuza induru ikibazo rero muri kwibaza wasanga uwo mwana ku ishuri ari umuswa mwarimu aramubwira ati ngwino oya hanyuma se nyuma akarizwa n'iki ko bigaragara ko uwo mwana yasohotse arira avuga ibyo bamukoreye byamfuramye wasanga uwo mwana yari akiri vierge ariko se ngereka mbabaze abarimu bo ku mashuri mufite ikihe kibazo mwabuze indaya mugura ngo nagoze ikitwa indaya ngo ni indangamirwa mwabuze indangamirwa mu gace k'iwanyu mwabuze indatwa aho mutuye ku buryo ujya gusambanya umwana w'imyaka 16 ese nk'umubyeyi wamuzanye ku ishuri kuko ubu uzamusobanurira iki
ariko mwarimu murezi yewe Olivier we Olivier wa mbeshu wa yurundi rwego rurenze urajya gusaba no, ngo barahitaguye ngo yabwiye mugenzi ati nizi cyumba njya kwisambanyiriza umwana kumera yuko jewe mbana nabari mu bagenzi ba nago nabonaho musambanyiriza allo uyu mugabo nawe wubatse shasi murabe ibintu mama ari gukorera abana bababyeyi baba bajanye ku mashuri namwe babikoreye abana banyu nare ibi bintu mu ngo wa mana we kandi baba barone so urumva ibyo bintu babikora umwana wawe ntubabare ariko rero kake bugereye mu mugenzi wawe nawe niko kakugaruriye ariko rero leta yagashizeho ibihano byihariye kuri aba bari no n'ukuntu ari abo bari mu nabo wagira ngo bameze nk'abasazi bageze hanyuma babibwiye umurezi bajya kuri station yari bubaranyije barabahamagara ati ati twumvisha ibintu mwakoze rero turabakeneye kugira ngo musobanure ngo bazabemye baje guhakana bakihagera muri ibu na inkorera akazi keza cyane bantera muri yo ariko tugomba none kwibaza ngo ni igiki gituma umwarimu afata umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye gusambanya uyu mwana abayabuze iki nice kintu kibitera biba byamugendekeye gute ese nabandi bantu burungano rwe ahura nabo ese agaca turamo nango ntago abasha kubona abantu byibuze baganira kuri iyo ngingo ku buryo ajya gufata umwana w'imyaka 16 ngende hamya neza kuko uwo mwana yavuze yuko ngo atarazi icyo amuhamagariye kandi koko buretse gato ya jadi buretse sinibyo buri iyo umwarimu aguhamagaye bagira igiti inyiro uravuga ati reka mwubahe ejo nejo bundi ntazibonera amanota mwarimu oya umwana yubashye mwarimu munzu y'umuturanyi abakoze ibyo akora umwana n'umwana ashobora kugera akagira isoni zo kuvuza induru avuga ati se nubundi ko nizanye abantu bari bumve mvugije induru barabifata gute biragenda ariko aha rero twagakwiriye gukora ubukangurambaga mu bigo by'amashuri ntawe uzi niba umwarimu arwaye sida ntawe uzi niba arwaye mburugu ntawe uzi niba arwaye imitezi ntawe uzi niba agakingiriza si uri gufata ku ngufu karemera ko umuntu abarwana no kukwigizayo nawe ushaka kurwana no kumwegera ni ikibazo gikomeye cyane aha rero tukagaruka ku babyeyi umubyeyi afite ababyeyi bafite impungenge zo koherereza ibi birura by'indayi abana babo ku mashuri umubyeyi yakuzaniye uwo mubyeyi nk'ihamuka rizacira ryo kohereza umwana ku ishuri ntabwo bishoboka n'undi wundi wice bitaragera ku mwana we aricara ati umwana wanjye ntibwohereze kuri kiriya kigo abarimu baraza kumusambanya ntabwo se kuvuga uwo abantu ba muhanga baduhamagare batubwire ikibazo muhanga ibuka buriya ibuka umwarimu nani matrice twigize kubivuga uyu mwe wabwiraga directeur ati directeur directrice uyu cyo ni muhanga hari naho ni muhanga umwe akamuhereza passe y'umuhungu undi akamukubita y'umukobwa akambwira ati rijoro urararana n'uyu nanjye ndararana n'uyu bibe kimwe kimwe animateri nani matrice rwose bagahana passe umwe akamuhungu undi akamukubita umukobwa akavuga ati ngaha uko bimeze rero sibaje kubafata nyuma bagiye gukuramo inda y'umwana w'umukobwa nukuri abantu nimuduhamagare ababyeyi bafite impungenge zo gukomeza koherereza abana ibi bigo bibasambanyiriza abana kandi ndababwiza ukuri si rimwe si kabiri